Uri kumva ushaka kurwana nyine? Umva se. Umva se. Urumva ushaka kurwana nyine, wabyimbye. Ngoma telefone. Bita inyundo Oya se. y'akamembe. Meze bite, man? Ariko njyewe ntabwo mbyumva. Ni gute umuntu aguha amafaranga yiwe, mwana, warangiza mu gihe cyo kumwishyura cyagera ntumwishyure, man? Njye ntabwo mbyumva kabisa. Njye ntabwo mbyumva, mwana, ntabwo ndi kubyumva ukuntu utarimo urampa amafaranga yanjye. Uri kumva? Njye niba naraguhaye amafaranga yanjye, tukumvikana igihe ugomba kuyamera, uba ugomba kuyama. Wabyumvise neza, wambwa we? Kumva kiba kigenda nta n'urusoni gifite mu nzira, kizi ko kirimo umuntu indeni amafaranga yiwe kitaramuhereza, kirimo kiraza kizana ibintu by'imikino. Uri kubyumva? Ndimbwa. Uri kubyumva neza, mwana? Uri kubyumva? Ayo mafaranga Ndimbwa, uri kumva nyine abantu bose baturutse ayo hariya, mafaranga ugomba baturutse kuyama. hariya. Ayo mafaranga ugomba kuyama. Ibyo ntabwo ndi kubyumva. Buretse gato, buretse gato. Abantu bose baturutse hariya ruguru, hepfo, bose ni imbwa. Ndi kuri telefone, sinzi niba utari kubibona, man. Nayo Uri ndi kuri telefone? Ndi kuri telefone. We. Mafone yanjye, bro. Reka nze nkumu sunyise imbwa. Njye ndimbwa, ndimbwa. Uratambuka umuntu akavuga imbwa, ugahita wumva ko ari wowe. Karabaye. Ubu urabona ndimbwa. Umva, nayo ndi kuri telefone, sinzi niba utari kubibona. Ntabwo ari kuri telefone, nayo ndi kuri telefone. Ndimbwa nyine tu. Jama aratangiye, jama arikuye nuko. Urikuye. Uri kubona ndimbwa tu. Urikuye nyine muri make. Muri make urikuye. Reka nze nkumokere rero sasa. Si ndimbwa. Njye ntabwo sindi kumva, sindi. Serious? Uri serious? Ndi kuri telefone. Wa mugabo ari serious. Bro, kakwere. Umva, mafone yanjye, mafone yanjye gira. Ni wowe munyamwaka wa mbere duhuye nawe. Imyaka umuntu azindukana, mana yanjye, ngize umwaka wo kubona ibiceri byanjye ndi kubona ndi kwishyuza, nawe ukaza uzana ibintu nk'ibyo, man. Kuki uri gukomeza ubuzima ku muntu? Bite mafone? We. Uyu mugabo ndamukubwira, bro, reka nkubwire, niba hari akantu washyizemo nanjye nagashyiramo, tukajya mu bicu twese, bro. Uri kumva ushaka kurwana nyine? Umva se. Umva se. Urumva ushaka kurwana nyine, wabyimbye. Ngoma telefone. Bita inyundo Oya se, y'akamembe. oya nyine nkubwire, mbabarira nukuri, nari ndi kuri telefone. Uri kumva? Ngoma telefone yanjye Oya. nigendere. Iyi ngiyi urakuzaho da, urakuzaho, nayiguha se? Oya, wanyise imbwa. Ntabwo ari we Imbwa. navugaga na. God have mercy upon us. Yego, ndahageze. Ahubwo ndabona mva nkubaze, bayitonze gato, ndaje mva nkubaze gato. Bimeze bite se? Bimeze bite? None se mubahe, urasimfura ndimbwa? Ndagusifura uri imbwa zibura kuba nkubwiye ngo ngwino nkubwire, nta kibazo kibirimo. Jye tubireke, ahubwo nshaka ko undangira ku muntu bita Gahongayire utuye muri izi karitsiye. Waba umuzi cyangwa nawe uzi? None se telefone ni iyawe se? Ni iyanjye, ahubwo wowe nyine ndangira kuri uwo muntu, man, ndamushaka ubona n'amasaha. Warakomeretse? Yagiye. Yewe, narakomeretse. Ejo bundi nari ngiye gusenga, ngiye mu modoka kora impanuka. None se ndangira nyine kuri uwo muntu. Iyi phone ni iyawe? Ni iyanjye nyine. Wanije se? Mutize iki se shawe? Kuri phone. Ahubwo ko mbona Ufite ebyiri. Ndabona atinze no Ufite ebyiri? Ndabona atinze no Ufite telefone kumpamagara. ebyiri? Allo? Yego sha, ndabona amageze, ariko nyine ndi kumwe n'umuntu agiye kundangira kabisa. Yego. Sawa, ntari iminota 2 ntayirimo agiye kutandangira. Sawa. Niriya ni iyawe? Yego. Phone zose iyi ni iyawe, niriya ni iyawe? Yego. Ntabwo urancika rero, man, ntabwo urancika, man. Mucika njye se kandi wowe? Ujya aho ugiye, njye kukurangira, urasiga telefone imwe. Akasakumira ubahu wese kandi n'ibiki utangiye? Akumiro kahese? Ndimo ndakubwira ngo utangire, none utangiye kumbwira ngo ntankunda gucika. Zana telefone imwe nyine. Warayiguze se? None Warayiguze? gute utunga phone ebyiri se nta n'imwe mfite? Ibyo se bibaho? Njyewe ndimo ndakubwira ngo undangire, utangiye kuvuga ngo nkwe telefone imwe. Nyine kuba nzifite ndabyumva, ndazifite kandi mwiza. Ahubwo zamura imwe. Ahubwo mbwira ngo Nshaka iyo urandangira. ngiyo nini. Iyi ngiyi yose ni iyawe. Nshaka iyo nini. Ni iyawe. Wampa siriya Airtel igihe nkayemera. Reka reka. Ubwawe. Imagine. Nyine mbwira, ntabwo undangira cyangwa urandangira? Ibintu ni bibiri. Zana phone imwe nyine. Njye nta utancika phone se. Njye nta phone ndibuza. Reka maze mubwize ukuri, kubera ko njyewe iyi telefone narayishatse yaramvuye, nta telefone n'imwe naguha. Cyakora cyo Urampa mwimwe da. Naguha urushyi. Ntago indi wowe turwane se? Turwane? Reba, njye ntabwo naje kurwana nawe wacyana. Mbwira jye Ahubwo nawe mbwira turwane. Urandangira cyangwa ntabwo undangira? Harya ngo ni kwande? Kwa Gahongayire. Zana phone imwe rero mbone nkurangire. Ndaguha 1000 ndangire. Mbwira code cyangwa nimero, ni nimero, ndaguha 1000. 1000 se kigura telefone? Ntabwo se wa mugabo we. Noneho uje kunshakiraho telefone. None kuki utunga ebyiri mfite nta n'imwe mfite? Ibyo se bibaho? Iyo ufite nyine guhama niyo ufite. Yesu aravuga ati: "Musagurire nkubwire wa abadafite." mugabo. Iyo mufite musagurire abadafite. Halo, ndaje muhe n'agatekamitwe mu muhanda buretse nze. Wa mugabo we, waretse kunesha umutwe kuko ndimo ndihuta. Na urandangira ntundangira? Muri karitsiye nta n'abandi bantu banabamo. Urandangira ntundangira? Ndagukubita. Urandangira ntundangira? Urayima ku neza? Ntabwo uyima ku neza. Ni iyawe. Ubu yamaze kuba iyanjye, nayibonye. Ako nk'ubu nk'umuntu aje agasanga turi gutongana mu muhanda ngo mereza mereza, wamubwira ko ari iyawe se? Nk'umuntu Winkoraho. aje. Winkoraho, winkoraho, utankozeho. Ubu umuntu aje agasanga ufite phone ebyiri nta n'imwe mfite. Akaza utankoraho wa mugabo we. Utuba kuri réseau, jye nta réseau mbaho. Ubwo butekamutwe bwanyu rero musigaye muza mwiyambarishijwe neza, muhagarara mu muhanda. Ushaka gutereta, mukaza jye ntatereta. gutuburira abantu gaterete nyine wambe. Gutereta jye ntatereta. Ha, ariko sha mwaribonye. Ujyaho ugatunga phone ebyiri jye nta n'imwe mfite, ukumva rwose ubayeho Ubundi neza. reka nkubaze, ubundi uko numva uri kunuka ubu ngubu? Ndagukubita. Jere umwana. Wari wakubitwaho sha? Gereka mbaza nkubwize ukuri, muri izi ntara naratembereye. Cyakora cyo njyewe dore ikintu nagufasha wa mugabo we, njyewe nagufasha kugukura. Jina la Yesu, mundebere uyu muntu. Wari wakubitwaho? Amagambo yanjye ndayakubita Noneho Satani, wari kuko urimo wakubitwaho Satani. inyundo? Ntabwo ari gusa, Leta ahubwo hapa. hari Leta hapa weshenze. None se bosi? Ahubwo mpereza n'iriya, mpereza n'iriya. Gira vuba, gira vuba, gira vuba. Ariyo njyana basi ko ngiye kureba. Mpereza n'iriya, mpereza, gira vuba, gira. Harya ngo ni kwande ushaka ko nkurangira? Kwa Gahongayire. None se basi? Data nkujyana, data nkujyanwa. Ese najya kumurana nta Ndakugezayo. Mana yanjye! Zana hano. Mana yanjye! Gira vuba ariko, uri kunyerereza. Bosi, wambabariye ko sibyo? Wambabariye? Kwa Gahongayire do, uzi inzira ijyayo? Tambika hariya, uhita umanuka hariya hari akayira. Ngiye kuvuza induru abantu bazi. I want problems always. Harya ntabwo ari we namburiye telefone yari haruguru? Nibyo, wabimenye, ni njyewe. Uri hano ukora iki se? Nje kugutwara. Njyana hese ko mfite mu rugo? Nje kugutwara mu rugo. Hehe nyine? Ikuzimu. Urabona iki gikapu? Ngo? Urabona iki gikapu? Mm. Iki nongeye kugutwara cyangwa? Njyewe muri iki gikapu, muri iki gikapu? Hari undi ndi kubwira. Jyamo hano wa mushenzi. Gute se?